Ubwo bofu munsezerere. None se Nana yari ari muri douche? Ubu se ntasoje? Ntabwo namubwira. Wowe ntabwo ugomba kwita ku mugabo wawe cyangwa kwita ku mugabo. Umva, reka nze ngenda, ahubwo ningera mu rugo ndakuvugisha. Niyo mpamvu ubuzima bwa mu cyaro ntazabushobora, mama. Ibintu byanyu mba mbona ari amarira gusa. Wankubitaga ijisho, amashanyarazi akamfata, maze inkoni ya munsi ikazenguruka sha. Mbese ntakubeshye, nagize ngo abantu babibonye ko nagize Imana nyine, ikote rikaba ryarengagaho. Nta wundi mbona hasi ibyo pe. Hari imboro ngeze gukubita urushyi, bahita batujyana kwa Kabuga. Ntukagara biriya bintu byo mu muhanda byawe, birancumuza. Ariko mama, tekerezaho, ngewe umugabo natinyutse kubwira umugore ngo hano yiyambarire byanze. Tuza, ntumbwire ibyo bintu. Nkabitinyuka. Umbabarire, ntumbwire ibyo bintu we. Umbabarire, ntumbwire ibyo bintu. Ese papa ko Imyaka yo ni n'urukoroto wohereza. Nakuze guhura n'abajura bakanyiba. Tukaburara, tukabwirwa. Njye ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Reba imyaka yose ishize, reba ukuntu ungana gutya, mbe ntakuzi uruvuye ngo uri papa gute? Uri papa gute ko? Ugenda aragiye. Ibi bintu byose narabyishakiye. Ruriya rujya wasize ruhari, byose ninjye nabyishakiye. Ikindi, reka mbanze nkubwire, ntabwo umugore ari igiti. Umugore agira amarangamutima. Niba amarangamutima yanjye yarasinziriye, biragusaba ko ugomba kuyakangura. Gusenga cyane, Imana ikazabaha ingo nziza mw'abana mwe. Barazi bamujyanye no gusenga no gusengera urugo, kuko njyewe nzi ukuntu papa wawe yabantanye ari batoya, afata inzira ajya i Bugande. Abana ndakukuza, rero ukuntu bamaze kungana. Erega ma, buriya iyo umuntu akuze mu buzima bubi akura yiga, akaba ari nayo mpamvu nyine maybe bo batazi bitazababaho, kuko iyo umuntu yaguhemukiye ntabwo wifuza guhemukira abandi nawe. Umutima wanjye wahuje n'ibintu byinshi cyane. Bimeze bite se, mukunzi wanjye? Ibyo by'umukunzi byo ntukabinzana. Reka tuvuge ibintu uko biri. Urumva uzageza ryari? Urumva uzahereza he? Urumva uzihangana bingana iki? Ubuzima ukabwihanganamo koko? Rukeya ntabwo mbizi, ariko négatif. Négatif? Négatif, kandi négatif bivuga yuko Uri muzima. amaraso yawe uba uri muzima, nta virusi Rero ufite. Shaka, ubwo rero nagize ubwoba, rero ndavuga nimbihanyuka akabisoma arahita abihindura. Ashyiramo positif. Akanya umugore se arakunaniye, akubereye mubi? Umugore wanjye nta kibazo afite, umugore wanjye ni mwiza pe. Ese ubwo ikindi kibazo waba ufite hano ni ikihe, Baritaza? Kubwo binshanze, uhise unshanga cyane? Nyine nawe wabitekerezaho. Ntabwo nari nzi ko umugabo wawe yagarutse. Shaka atarugwije ikiganiro se mubeza. Ntabwo no kugira umwana. Ibyo cyane cyane nta n'icyo cy'ibishyimbo se yazanye. Nagiye kubona mbona nakimiranye, nari nigiriye mu murima. Ngiye kubona ntashye shamba, nsanga cyageze mu rugo. Umuhanda ko ni ibisazi. Ese aha ni iwanyu? Aha ni iwanyu? Iwacu? Ni iwanjye ahubwo. Ko mufite umugabo? Njyewe se ahangaha subiza ko ariho mba ndi nyine gake, ahubwo mfite n'ahandi mu mujyi. Ariko hari n'ibintu biteye isoni pe. Ejo bundi mbona umugabo wawe yagiye kuvoma afite amajerekani abiri ku muhanda. Uzi ko namurebye ngewe isoni zikanyica? None se abantu bagenewe kuvoma n'abatagenewe kuvoma?